Amajyepfo y'u Rwanda, Amajyaruguru, Uburasirazuba, Uburengerazuba ndetse n'Umujyi wa Kigali, ndabasuhuje cyane, amahoro y'Imana nabane muri mwe, nabane namwe. Hanyuma mbonereho no kubashimira ku bufatanye bwanyu, ku bwitange mudahwema gukora subscribe, comment, share ndetse no mu yandi magurupe. Murakoze cyane, ibyo ndabibashimiye cyane. Nawe utarakora subscribe, ndakwinginze kugira ngo uyikandeho kugira ngo tubashe kubana, tubashe guhora kugirana, tubashe guhorana mu biganiro byacu bya buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Hanyuma kuri mikoro ndi Remizi Janine, kuri kamera ndahabona Gitangaza, hanyuma turi kumwe n'umutumirwa. Umutumirwa, amakuru? Neza. Umeze neza? Ntabwo, ndashima Imana yo mu Muramubona rwose ni umutumirwa umeze neza, ari buze kubibwira mu kanya, ameze neza cyane rwose. Araza kubabwira, ndabona afite akantu ku rutoki, ubwo byinshi muraza kubimenya cyane. Hanyuma ibwira abantu badukurikiye. Nitwa Hitayezu Sylvestre, nkaba ndi umugabo wubatse, ukorera muri uyu murenge wa Gahini twicayeho, nkaba ndi umurinzi w'igihango ariko nkaba ari n'umujyanama w'ubuzima. Kati mwegereze mikoro. Nitwa Hitayezu Sylvestre, nkaba ndi umurinzi w'igihango, nkaba ndi umujyanama w'ubuzima, mfite imirimo myinshi nkora kandi ijyanye n'ubushake, ariko muri make ndashaka kubaha ibiganiro birenze kimwe. Murakoze. Murakoze cyane, reka tumushimire umutumirwa, mwamwumvise ati ni Sylvestre. Sylvestre ni umupapa, bimeze bite? Ndi umupapa wubatse, ufite abana bane, uretse ko mbyaye gatanu, ubu umwe yagiye mu ijuru nyine, hanyuma nkaba mfite umugore umwe n'abo ndera babiri. Murakoze. Arakoze cyane, ati ni umupapa kandi namwe murabibona rwose yambaye impeta. Yambaye impeta, ibintu bimeze neza. Rero agiye kuduhereza ibiganiro, tugiye kugirana ibiganiro, agiye kuduhereza ubuhamya ku mateka ya Dar es Salaam. Dar es Salaam rero ni ahantu mwagiye mwumva mu mateka, ni ahantu mwagiye mwumva bitandukanye. Ubundi tuzi ko Dar es Salaam iba muri Tanzania, siko bimeze? Niko biri rwose. Hanyuma Dar es Salaam mu Rwanda yaje ite? Ni gute Kayonza yagize Dar es Salaam kandi tuzi ko Dar es Salaam iba muri Tanzania? Murakoze. Dar es Salaam uko yageze muri Gahini muri Kayonza, mu kagari k'Urugarama mu mudugudu wa Rwinkuba mu ntara y'Iburasirazuba, mu by'ukuri Dar es Salaam haba habaye hari umudugudu wubatswe, wubakwa n'umugabo witwa Safari, icyo gihe ari meya, ubu ari mu nteko ishinga amategeko. Uwo munsi bashyizeho ubwo busantere, abantu bacururizaga mu ngo zabo. Tuza kubireba nk'umuntu wari ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, nari umuyobozi, dusaba ko baduha ubusantere. Baduhaye ubusantere, byaje kuba ngombwa ko tubwubaka. Tumaze kubwubaka ubwo busantere bwa Dar es Salaam, ntabwo bwitwaga Dar es Salaam, twabushyize tutazi ko buzitwa n'iryo zina. Ahubwo iryo zina uburyo ryaje, byabaye ngombwa ko hari umukecuru waje yitwa Mukandutiye, arahita ngo aha ni Dar es Salaam. Ahise Dar es Salaam, ntabwo twabikozeho ikiganiro kinini cyangwa tugireho ikibazo, ahubwo twararebye turavuga tuti ubwo byise Dar es Salaam nk'umuntu mukuru, reka tubiceceke twumve ko hiswe Dar es Salaam. Hanyuma nibwo twamubajije nyuma, turamubaza ko kuki wise Dar es Salaam, ahita atubwira ati iyi Dar es Salaam impamvu nyihise, nagiye Tanzania, ngeze Tanzania najyaga numva ngo hari umujyi witwa Dar es Salaam, n'aha rero twifuzaga ko hakitwa i Dar es Salaam, nuko ryafashe. Hari ingo nyinshi, hari ubusantere buto, ariko ubu bwaragutse, turimo turanahatuza abantu batishoboye, hari n'udusantere turi kuhashyira agasoko, twe twasabye ko banaduha isoko ryaguye, nabwo ubwo tuzashima Imana nibaduha n'isoko rinini. Murakoze. Urakoze cyane. Ngayo rero amateka ya Dar es Salaam mwumva, Dar es Salaam iherereye mu karere ka Kayonza. Ese ubundi Dar es Salaam ihera hehe ikagera he buriya? Buriya Dar es Salaam ihera hano hafi na campus ya Rukara, uzamuka ujya n'ubundi Rukara ku murenge wa Rukara, hagati mu cyahoze ari serire ya Rwinkuba, n'ubundi ubwo naho Dar es Salaam iri muri uwo mujyi. Yego. Urakoze cyane. Dar es Salaam ni umujyi. Mwiza cyane. Ubundi tumenyereye ko umujyi uturwamo n'abantu b'abakire. Ese Dar es Salaam hatuyemo abaturage bose? Ni abantu bose batura muri Dar es Salaam? Nanjye naza nkaba muri Dar es Salaam? Ubundi Dar es Salaam ibamo abantu bameze bate? Ya, Dar es Salaam irimo abacuruzi, Dar es Salaam irimo abacumbitsi b'abanyeshuri biga muri kaminuza ya Rukara, Dar es Salaam irimo abantu bavuye impande zose z'igihugu no mu hanze yacyo. Dar es Salaam ituwe rero n'ingeri zose. Okay, urakoze cyane. Ati Dar es Salaam ni umuntu wese wifuza kujya kubayo yaba muri Dar es Salaam. Nawe ndagushishikariza kugira ngo uzajye gutura aho hantu rwose. Ni ahantu heza cyane, jyewe narahageze, ni ahantu habereye amaso. Byo nubwo ntaragera muri Tanzania, ariko hameze nyine nko muri Tanzania. Hanyuma se uwo mukecuru wavumbuye iryo zina rya Dar es Salaam aracyariho cyangwa yarimutse? Uwo mukecuru ubu yaratuye Kiramuruzi, niho yimukiye, ariko muri iyi minsi nshobora kuzamubabonera nawe, namubashakira nkamubahereza akabahereza. Urakoze cyane. Buriya nawe tuzamureba ubutaha atubwire byinshi kuri Dar es Salaam. Gusa ndagira ngo ngusabe, ni iki wabwira abadukurikiye? Ni nk'ayahe matsiko watera abantu badukurikiye kugira ngo nabo babashe kuzaza aho hantu? Mbese gira icyo ubwira abantu badukurikiye nyine, ubashushanyirize Dar es Salaam ku buryo nabo bagira amatsiko yo kuzaza kuba muri Dar es Salaam. Murakoze cyane. Dar es Salaam uburyo nahabakumbuza, ni umujyi rwose udahenze, ntabwo ari ahantu ushobora kugura amamiliyoni menshi. Inzu yaho iracyagura miliyoni 2.5, 3. Urumva umuryango ukigura miliyoni 2.5, 3. Kandi noneho iyo uvuye ahitwa muri Videwo, ukarenga kaminuza, ukazamuka gake ukagera kuri ADEPR Rwinkuba, ku rusengero rwiza runini ruhari, ugakomeza ukambuka, uhita ugera i Dar es Salaam. Iyo ugeze i Dar es Salaam rero, icyiza cyaho gihari, wakirwa n'umuyobozi uwo ari we wese, ari uw'isibo, ari uw'umudugudu, bose ari umutekano, komite yose iraza ikakwakira kandi bakagushyira mu gitabo cy'abinjira n'abasohoka kugira ngo uze uture wisanzuye. Ni ahantu hari umutekano. Murakoze. Urakoze cyane. Turagushimiye cyane ku mateka uduhaye meza ya Dar es Salaam. Ni iby'igiciro kirekire cyane rwose. Ndahamya neza yuko abantu badukurikiye nabo bazabikunda kandi rwose bizabashimisha cyane. Rero turagushimiye cyane, urakoze cyane, amahoro y'Imana abane nawe. Nawe kandi muhorane namwe, murakoze.